ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda je skizo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi abatuye isi yose ndabasuhuza mbabwira ko mbakunda cyane kandi mbahoza ku mutima abantu benshi cyane rero bakomezaga kugenda bambwira ngo Jesquizo wa mipango turagira ngo utubwire byifashe bite muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo dore ko ari abantu bose bahanze amaso kubera intambara irimo iravugirwayo ndetse abantu baza kuza kumbwira bati Jesquizo wa mipango twebwe ntago dukunze kubona umwanya wo kugira ngo tubaje kuba twagenda dukurikirana amakuru amwe kuyandi wowe ibyo bintu twarabikweguriye turagira ngo rero uze kuza kutugezaho amakuru arimo aragenda avugwa muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo magingo aya ngaya banyarwanda banyarwanda kazi aho muherereye hose ndagira ngo mbabwire amakuru amaze kongeraho ubu tuvugana nuko bushobora guca mu gitondo mwumva yuko ahitwa Igoma naho hamaze gufatwa n'umutwe wa M23 maginga yangahe rero amakuru mfite jewe aturuka muri M23 directe kubera ko amakuru nyina bagenda sirikira n'ibiki byose ariko hari abavugana nabo bya hafi yo aravuga ko rwose umugi wasake abahungu ba M23 bamaze kuwufata kuva isake ugera Igoma uretse wenda gace kamwe ka Mugunga gusa karimo naho ubundi ubumaze kuwafata abahungu ngo bamaze gufata ahitwa Mubambiro Mubambiro ni centre ville ya Sake so ni ukuvuga ngo uretse gusa agace kamwe karimo ni nko kuvuga ngo kuvikabuga urabanza ugaciremera uretse gusa agace kamwe k'ahantu bita Imugunga kugira ngo wegere umugi wa Goma ni honyine hasigaye anytime igihe cyari cyo cyose mushobora kujya kumva mukumva yuko abahungu ba M23 cyangwa se ba M23 bamaze kuhafata ibyo rero ni ibintu bimaze kugenda bivugwa n'abantu benshi cyane hirya no hino ariko ndagira ngo wenda mba playingire aka voice kamwe kugira ngo atagira umuntu wongera kuvuga ngo Jesquizo wa mipango mbandimo ndabeshya nta makuru mfite umva hano bize bari nzamure volume ya nyayo kugira ngo mwese mwiyumvire umva hano Now we're going to be able to see him.
hano no kuregana gatwe uzamura umutwe nkakubita undazamura ndakubita kabisa kabisa ariko sacyo yamaze kuvamo nta kindi cyane cyane imana turi kumwe nari imana mukomeze kubagenda imbere n'ukuri nabati nabona aheruka kumpamagara nibyo nagenze gute bahati yarwaye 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 ariko ejo twaravuganye namuhereje ku miti namuhereje ku miti hari imiti yari yansabye ndayimuherereza mu kanya ndaje ndamuhamagara uko ameze mubaze uko ameze none ubungubu ndaza kuza kukubwira kabisa kuko nanjye maze kangahe nsa n'utereza sigura bizi byacu gukora turi mu dutandukanye rero bikabuka birumvikana murakoze cyane murakoze ndagira ngo nta kindi kintu ngiyewe nagakwiye kurenzaho kuko amakuru murayiyumviye yuko maginga ya ngaya umuji wa Sake abahungu ba M23 bamaze kuwucakira bugwate andi makuru yaramaze kongeraho mu kanya gashize cyane nuko baba mercenaires baba zungu mwakomezaga kugenda mubona barwanisha za sukoyi bohereza ibintu bikomeye cyane babaga biziritse ibintu by'ibigofero ngo byantibare n'ibiki byose amakuru yandi yabashije kuba yangiraho nuko mu mujyi wa Sake bari basemo nk'abangahe umunsi wa none ayo ni amakuru yabashije kugenda ngiraho amakuru yo ni menshi nkuko nagiye mbibabwira kandi nkaba nabasezeranyije ko rwose ngiye kujya nkora ibishoboka byose nkagenda mbapudetinga ku kitwa amakuru amakuru yo ni menshi mu buryo bukomeye cyane hari ndi audio nari ndimo ndashaka kereka niba wende wayimpaye yayisibye ariko rwose amakuru yo ni menshi mu buryo bukomeye cyane yewe data we buretse gato ndimo ndabashakira iyo audio nyibumvishe erega ubu ngubu ugiye ikintu nzajya nkora nukuza nkabumvisha mu audio namara kuyumvishiriza mu audio ubwanyu mukavuga ati kuko jisk izo amipango ntababeye nama audio nanjye mbona kuruye bucece ntavuga ni ndaza kuza kuyasangiza abanyarwanda aho baherereye hose so reba nkana ibikoresho bagiye banyaga ibikoresho bagiye banyaga ibikoresho byose bagiye banyaga uretse nshaka kugenda mbumvisha izindi audio ndimo nazishakamo uretse gatonze mbibumvishe ariko menya babinsibiyeho sha ndetse n'andi makuru yabashije kuba yangeraho nuko aba diaspora batuye mu gihugu cya Canada b'abarundi batangiye guhamagara president Ndayishimiye Evariste Ndeva bamubwira ko rwose ibintu yakoze babigaye cyane kandi batanabyishimira na gato nashaka undi muvuno yakora naho ubundi ibyo byo byamucanze burundu umva indi audio hano mfite aho ugisege cyaratinze ngiye ugifatwa yaza koma rimwe gusa ngo abe kuwibesha ngo arasiga isasu kimwe mu Rwanda amaze kongo yose ihinduka umuyonga yari ihenze rero yavuze ibyo atakora kurumva buriya yari impamvu kugira ngo bamutore gusa ariko abizi ko atobikora aho bigereye yaza kumugaba barabikoze na bariya bane babikangata mwibuke ijambo Kagame yavuze aravuze ngo ngibipurizo byuzuye gusa ngo urushinga mwurushinga ibipurizo bijyane k'ibipurizo byirirwa bibwejagura ibitagira mana Ndayishimiye bagisegeke n'ibipurizo
Kagame nzabwo ari igipurizo yapanze jambo ari kora urumva uwo munsi araraye ari kose ariko bane va barakuruye ingabo amahanga yose biki bararunda ku mupaka bagira uti ukwezi ko kurashira izo ngabo zagiye gukora iki zicunze iki arabihorera gusa karabareba imbwa yikunguta inzwa n'akabwana gatoya kareba kagaceceka baneva bajyaho barabwiza gura narababwiye ngo abahutu ntibaza bamenya bapfa kujaho bakaropoka gusa ariko izakubwira umututsi nzavuga menshi aza kuvuga yakose iyo ni ya audio ya mbere ariko wenda tureke gukomeza kuyumva ariko gusa icyo nashaka kubabwira mwo kabyaramwe abantu benshi bakomeze kugenda batangaza commentary abantu benshi cyane bakomeza kugenda abavuga kuri ino ntambara irimo irabarizwa muri Republika ya Demokarasi ya Congo ndetse abantu bose bagakomeza ku blaminga abantu babiri umuntu bita Neva n'umuntu bita Chilombo Chisekedi Antoine Felix nukubera ko bano bagabo bashobora kuba bihishe inyuma y'ino ntambara hari ndi business ubwabo barimo barakorana bakirengagiza ko hari abaturage barimo baragira gute hari abaturage barimo barahatakariza ubuzima abo ba mercenaires izo ngabo za FARDC ingabo za SADC n'izindi ngabo wazalendo n'ibiki byose bose aho kugira ngo bakomeze barasane nabo bakagombye kurasana nabo bari gutangira kwinjira mu baturage bakabajugunyamo ibibombe bakabajugunyamo amakompora akomeye cyane abandi hari n'andi makuru jyewe yagezeho ubwanjye avuga yuko ngo zino ngabo za FARDC ndetse na Wazalendo na FDLR bose batangiye gukubitwa mu buryo bukomeye cyane bagatangira kwirukankira hehe bagatangira kwirukankira muri Monisco iyo audio nayo irahari nuko gusanisha tsanga nkayibura ariko rwose audio irahari ivuga yuko aba bantu barimo baragenda bahungira muri Monisco kujya kwirukankira mu ngabo za Monisco mucunge neza guys mukoreshe ubwenge mukoreshe brain hano hantu muri Republika ya Demokarasi ya Congo hashobora kuba harimo haraba business y'abagabo babiri Chisekedi ndetse n'umuntu bita General Neva kuko si gusa mube maso mufunguke mu mutwe mube maso kuko rwose abantu batabona